abantu dukora ibyo dukora tubyitirira abandi, ariko mumvisha ubutumwa nyamukuru yaduhaye nuko icyo bavunikiye icyo bakoraga cyose bumvaga ari iki gihugu baharanira, ntabwo ari cy'umuntu ku giti cye uvuga ngo ni insinda nzakuramo iki, ariko mumvishe ko message ikomeye nuwo barasaga ubutumwa yasigaga ngo muzaba abagabo kandi muzabigereho ibyo twarwaniye. Augustin nagira ngo rwose abari hano nongere mbasabe bamfashe tubashimire by'umwihariko, tubashimire kuri ubwo butwari kandi tunabashimire kuri iyi message. Ni message ikomeye buri wese yazirikana akavanamo intego, akavanamo umukoro kugira ngo dukomeze dusigasire ibyiza igihugu cyacu cyagezeho. Ariko by'umwihariko nanjye nk'umuyobozi ndetse nabo dufatanije twagira ngo tubizeze ko turahari kugira dufatikanye mu rugamba rwo komeza kubaka igihugu, mu rugamba rwo komeza kwiteza imbere, kandi tuzirikana ko buri wese nk'umunyarwanda agomba kugira ubuzima bwiza. Banyakubahwa, nkuko mwabyumvishe mu butumwa butandukanye mu kiganiro cyatanzwe, harimo byinshi. Impamvu nk'abanyarwanda ngaruka mwaka ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri buri mwaka twizihiza umunsi w'intwari, no kugira dukomeze buri wese azirikane uruhare rwe. Nkuko mwabyumvishe rero mu kiganiro cyatanzwe, uyu munsi ni umunsi wo kuzirikana intwari z'u Rwanda, izakera n'izubu, kuko zasigiye abanyarwanda umurage w'ubutwari uhebuje u Rwanda ruzakomeza kubakiraho n'ejo hazaza. Tubivuga buri munsi, tubigarukaho, ariko intego nyamukuru niyo kugira ngo buri wese azirikane ibikorwa by'indashyikirwa bakoze bitumye tugeraho turi nk'abanyarwanda, ariko tunafate n'ingamba kugira ngo n'ejo hazaza h'u Rwanda ntituzasubira inyuma, ahubwo tuzakomeze tugere kuri byinshi. Dushimira kandi abana b'abanyarwanda bitanze batizigama bakaruhanga, abarwubatse, abarubohoye ingoyi y'ubukoroni, iy'ubutegetsi bubi, abahagaritse jenoside yakorewe abatutsi mu 1994, n'abakomeje ku butwari bw'abanyarwanda. Nagira ngo rero nanjye nongere nsabe mumfashe dushimire nyakubahwa Perezida wa Repubulika n'ingabo zarapiye zahagaritse jenoside yakorewe abatutsi muri 1994, babohoye igihugu cyacu kandi bakaba bakinadufasha kugira ngo tucyubake. Nagira ngo mumfashe tubashimire. Babivuze mu kiganiro cyatanzwe, ubu ngira ngo abenshi ntabwo twagombye kuba turi hano turimo kuririmba, turimo kuzihiza umunsi w'intwari iyo tuguma uko igihugu cyacu cyari kimeze, ariko turashima abagize uruhare kuturaga iki gihugu. Natwe turakomitinga uvuga ngo ntibizasubira ukundi, ahubwo dukomeze twubake igihugu cyacu. Kuri uyu munsi kandi ni nabwo dusubiza amaso inyuma, tukongera gukangurira abanyarwanda muri rusange n'urubyiruko by'umwihariko guhanga, gukora no gusigasira ibikorwa biteza imbere igihugu n'abarutuye. Ni umunsi tuba tugomba kureba, twavuga ngo ko dufite igihugu, ko dufite amahoro, ibyo tumaze kugeraho, uruhare rwanjye ni uruhe kugira ngo dukomeze twubake igihugu cyacu. By'umwihariko mu karere kacu ka Kicukiro, mu murenge wa Masaka, nagira ngo nongere mbasabe dukomeze buri wese azirikane aho tugeze. Iyo urebye umurenge wa Masaka mu myaka 5 ishize, ukareba Masaka uko ihagaze ubu ngubu,
hari byinshi byakozwe, ariko hari n'ibyo dukwiye kongeramo imbaraga kugira ngo dukomeze tuzirikane, dukomeze twishimire uruhare rwacu mu gusigasira ibyo twagezeho. Ndongera nsabe by'umwihariko n'abatuye hano, hari ibikorwa dukwiye gushyiramo imbaraga. Cyambere iyo turebye ibikorwa biri hano, urubyiruko n'abandi bose akenshi tuya tuvuga ngo nta bushobozi dufite, ariko dufite n'igikorwa remezo hariya tutarakoresha uko bikwiriye. Ririya soko nagira ngo dufate commitment uyu munsi, tuvuge ngo ubwo tuzaba twizihiza umunsi w'intwari ku nshuro ya 33, ntabwo ririya soko rizaba rimeze kuriye. Tugomba kuribyaza umusaruro. Murabinyemereye? Ababinyemereye muzamuri ikiganza kandi mbashimire, mbabwire ko tugiye gufatikanya kugira ngo ibishoboka ibyo ari byo byose tuzabifatikanye, ariko dukomeze tubyaze umusaruro ibyo twagezeho. Nta handi bizaturuka, soko tuzajya gushaka ubushobozi mu mahanga, ahubwo nko mwabyumvishe ni uguhanga udushya. Dutangire dutekereze ni ibiki twakora byatuma tubyaza umusaruro ibikorwa byiza dufite kandi bikatugirira akamaro. Nkuko babigarutseho nanone, uyu munsi turizihiza umunsi w'intwari ku nshuro ya 32 ku nsanganyamatsiko ubutwari n'ubumwe bw'abanyarwanda, inkingi z'iterambere. Nibyo buri munyarwanda wese dukomeza kuzirikana, ariko mu karere kacu ka Kicukiro muri uku kwezi hakozwe ibikorwa bitandukanye. Hatanzwe ibiganiro ku rwego rw'imidugudu, mu mashuri ndetse no mu byiciro bitandukanye, kugira ngo dukomeze tuzirikane intwari z'igihugu, ariko by'umwihariko dukomeze tunibukiranye uruhare rwacu kugira ngo dukomeze iterambere tumaze kugeraho. Hakozwe kandi imikino itandukanye, n'ubu biracyakomeje, ndetse murabizi ko buri mwaka tugira imikino, amarushanwa yitiriwe umukuru w'igihugu cyacu, Umurenge Kagame Cup. Ubu ni ibikorwa, ni marushanwa turimo kandi dukomeje. Masaka mu mupira w'amaguru mukomeje no kwitwara neza, ngira ngo niba ntibeshye mugiye kujya muri 1/4. Ndabasaba rero kugira ngo mukomeze mukora ibyo bikorwa by'indashyikirwa kugira ngo twese tugere kuri byinshi. Intwari z'igihugu ntabwo ari abanyamahanga, icyo cyiza cy'u Rwanda ni abanyarwanda. Mwumvishe ko harimo ibyiciro bitandukanye: imanzi, imena n'ingenzi, kandi bababwiye n'ibishingirwaho. Ubu mwese ko mwicaye hano, buri wese afite amahirwe yuko yaba intwari, ariko hari ibisabwa. Nibyo nagira ngo nongere ngarukeho, ngira ngo nsabe buri wese mu ndangagaciro zishingirwaho hari yo gukunda umurimo kandi unoze. Byo batubwiye bishingirwaho kugira ngo umuntu abe intwari, ntabwo ari ukuba ikigwari, ni ugukunda umurimo kandi unoze. Kunga ubumwe, kurangwa n'ukuri mu mikorere yacu, kwanga umugayo, guharanira gushyira imbere inyungu rusange no gukunda igihugu bijyana n'ubwitange mu nshingano za buri wese. Banyakubahwa muteraniye hano, nagira ngo nongere nsabe buri wese kuzirikana uruhare rwe mu kubaka u Rwanda n'iterambere rirambye. Kugira ngo tugere kuri byinshi, nuko buri wese agomba kumva uruhare rwe kandi akarukora yitaye ku ndangagaciro zacu nk'abanyarwanda. Mu gusoza rero, nkuko nabivuze, nagira ngo nongere nizeze Augustin, mu bushobozi buke mu bikorwa dufite nk'ubuyobozi, tuzakomeza kuzirikana uruhare rwanyu no kugira ngo turebe ibyo twafatikanya kugira ngo iterambere rya buri wese riba ari iterambere twifuriza umunyarwanda. By'umwihariko uyu munsi mu karere kacu ka Kicukiro, ku bufatanye n'abafatanyabikorwa, twabuze icyo tuvuga, twabuze icyo dukora.
ntago dutaha amazu ngo tuvuge ngo twatashye amazu twabubakiye, ariko mu bushobozi buke ngira ngo kuwa gatanu hari impano twazanye hano, impano yo kugira ngo igihe mu cyitse imirimo mujye kwicara muri kiriya cyumba mbera byombi, murebe umupira, mukurikirana amakuru, ariko by'umwihariko munakomeze mumenye ngo igihugu cyacu kigeze hehe, igihugu cyacu kigeze hehe nk'u Rwanda, ariko nanone ni izihe mbogamizi dukwiye gukomeza kuzirikana. Ibyo byose muzajya mubibona binyuze mu makuru. Rero ni impano twabageneye kuri uyu munsi, tuzirikana imbaraga, ubutwari, ntago twabona uko tubivuga, ariko n'ibindi bitandukanye tuzakomeza gufatikanya kugira ngo tubikoreho. Ngira ngo mbwire n'abatuye mu yindi midugudu, ndabizi ko dufite imidugudu itandukanye, shimira n'ubuyobozi bw'umurenge ko butavuze gusa ngo twifatanye n'abahangaha ayabaraya, ahubwo bakaba baje n'abagako ndetse n'ahandi. Ngira ngo nabo mbizeze yuko mu bushobozi buke, mu bikorwa bitandukanye tuzakomeza gufatikanya kugira ngo ibyo twifuza kugeraho nk'abanyarwanda, ariko buri wese azirikana uruhare rwe, tuzabifatikanya kugira ngo iterambere ryacu rikomeze ribe ryiza. Ibibazo byaba bihari dukomeze dufatikanye kugira ngo tubikemure, ariko na buri wese uruhare rwe rurakenewe kugira ngo dukomeze twubake igihugu cyacu. Ndagira ngo nshimire umujyi wa Kigali, by'umwihariko umuvugizi dutegura uno munsi yarambwiye ati ndashaka ko tuzajya gutarama, ati dutaramire he? Ayabaraya niwe wayivuze bwa mbere, ntabwo ari njye wayivuze. Ndagira ngo nshimire, ni igikorwa cyiza kandi buri wese abona ko gifite akamaro kandi birakenewe. N'abandi rero ejo ni mwebwe, turifuza kujya tuza tugataramana namwe, tukanumva impanuro zanyu. Auguste, ngira ngo buri wese azirikanye ijambo atubwiye yagira icyo akuramo. Rwose turabizeza ko tuzakomeza gufatikanya namwe kugira ngo buri wese yumve ko yishimiye igihugu cye. Umujyi wa Kigali dushyize imbere isuku, dushyize imbere umutekano, dushyize imbere ubukungu kugira ngo buri wese yumve ko afite ubushobozi bumwemerera kubona ibimutunga ndetse no kubona ibimufasha mu buzima bwe bwa buri munsi. Nagira ngo rero mbashimire, nanjye nongere mbifurize umunsi mwiza w'intwari. Shimire urubyiruko rwacu mwitabiriye muri benshi, ariko by'umwihariko buri wese akomeze azirikane uruhare rwe mu kubaka igihugu cyacu nk'uko byagiye bigarukaho. Ndabashimiye, murakoze cyane.